Iki ni cya gice cyacu cyo mu bumenyi bw'ikoranabuhanga aho tubabwira agakoresho kamwe mu by'ikoranabuhanga. Iyi yitwa Arduino Uno, ikoresha volte 5 z'umuriro ndetse igakoresha na volte 3 n'ibice bitatu by'umuriro, ariko nanone ikoreshwa mu bya embedded system ndetse na IoT. Iyi Arduino rero niyo ifata code bashyizeho, niyo bashyiraho code kugira ngo ifate neza code bayihaye ndetse itegeke ibindi bintu byose bigicometseho kugira ngo bikore ibiri muri izo code mbibutsa yuko ni itegeko babahaye ibikoresho runaka bicometse ku gikoresho ari cyo Arduino cyangwa se microcontroller, ariko singi gusa kuko muzasanga hariho n'izindi microcontroller zitandukanye, ariko nanone iyi ngiyi bayikoresha bakora amarobo, bakoresha ama IoT cyangwa se ama UAV, ibintu by'amadrone. Iyi ngiyi kandi ikifashishwa mu bintu bitandukanye cyane gukora ibintu by'ama automation, niyo mubona bakoresha ku bintu byo ku ibipangu byifungura ndetse no mu nganda ahantu bakora ibintu bya programming nko muri Bralirwa. Izi ni microcontrollers zibika code zikora ibyo bintu korwa byose amarobo akora, cyangwa se abantu bagombye kuba bakora ibintu bashyize ahangaha ko ari byo bituma ibyo bintu bishyirwa mu bikorwa bikoreshejwe n'ikoranabuhanga. Ariko nanone iki ngiki si cyo gusa, kubera ko kiba gifatanije n'ibindi bintu by'ama sensors technology. Twaberetse ultrasonics, tubereka buzzer, tuzabereka nanone n'ibindi bice bindi byose bya components bigenda bikoreshwa muri embedded system, tugira ngo ugende kuri channel yacu Kiranja TV kuri YouTube, uradukurikira udusangeho kabisa, urasangaho ibintu bitandukanye cyane, projets zitandukanye, ibintu bitandukanye. Uzayugenda wungukiraho ibintu byinshi ku bintu bya embedded system, IoT ndetse na software ndetse na networking. Abo bantu murategerejwe, ukakantu muragasobanukirwa neza mukamenye. Hariho projets zitandukanye nk'inkoni y'impumyi, abantu bafite ubumuga bwo kutabona, niko twabivuga. Iyo nkoni nayo irahari, twayikoze, murayisangaho. Mukomeze mugire ibihe byiza. Nibwo bwa mbere navuga ngo mukoreshe ya, ariko rwose mumbabarire mukoreshe ya, ndabibasabye.